L'Est de la RDC est proie depuis une vingtaine d'années à des guerres qui ont occasionné des milliers de civils à fuir leur village. Dans le but d'autofinancer les femmes déplacées, la Fondation Rwassamanzi a mis en place son projet d'autonomisation économique dans des régions défavorisées. À cet effet, une vingtaine de femmes déplacées vulnérables sont encadrées à Kichanga dans une formation pour apprendre à tisser les paniers. Ces femmes de cette partie du territoire de Massissi au Nord Kivu, qui ont fui leur village suite aux attaques des groupes armés, affirment que certaines d'entre elles ont été victimes de violences sexuelles quand elles partaient au chat pour commander de la nourriture pour leurs enfants. Nitwa Nyiransekuye Justina nkaba impunzi yo kumongota nkaba ndi gushima Fondation Rwassamanzi kuko yatuzaniye umushinga gw'ibikapa abenshi twari twarenganye twari turi kuja gutasha bakatubakirayo twaja gukora imibyizi bakayatwambura bakadusuzugura inzara ikatwica ariko twishimye ko yatwoherereje umushinga. Nitwa Nyirasaba Tomarite ndi impunzi ya hariya Igahe. Ubwo icyo nshatse kuvuga no gushimira uriya Papa Rwassamanzi ku mushinga ashatse kutwigisha turi abamama muri iyo nkambi twari twicaye nta mushinga dufite, twajyaga no gutasha bamwe bakazibona abandi ntibazibone, twagerayo tukanahohoterwa benshi bagahurirayo n'amahohoterwa, ariko uyu mushinga yashatse kutuzanira impamvu turi kumushima ni uko rwatubera urukingo rwo gutuma n'izo za violence ziba mu mashamba hirya no hino zitaboneka. D'autres remercient la Fondation Rwassamanzi pour cette formation qui leur permettra de nourrir leurs enfants. Njyewe izina ryanjye ni Uwihirwe Herariya, nkaba ndi umubyeyi w'abana bane, nkaba ndi umubyeyi w'umupfakazi singira hepfo na ruguru. Ikintu cyanejeje cyane ni uko numvishije ko uyu mubyeyi Fondation Rwassamanzi yongeye kwibuka abantu batishoboye, abantu bava impunzi, turiho nabi. None kubona nabonye buno mushinga go atwoherereje byanshimishije cyane, sinagira n'ukuntu nabivuga, mbese sinamenya n'ukuntu nabivuga pe. Nishimye cyane, nishimiye kugira ngo uko nyibonye nubwo ntari nabimenya n'abandi bazayiboneho, bitewe n'uko ndi kureba nimbona mbimenye ko nabona icyo najya ndagaburira abana cyangwa nuko nabaho. Fondation Imana ibimugisha twese hamwe. Uwimbabazi Sifa Adeline ajye nkaba nejejwe nuko nibonye mu gikundi cy'ababyeyi bo kudoda ibikapu. Nabonaga abandi babyeyi bari kubidoda nkumva nanjye mbyifuje, ariko nkabura ahantu nahera, kabuyoberwa n'uwabigishije uwo ari we. Ye kugira umugisha mbona umubyeyi araje aravuga ngo hari umushinga ushaka kwigisha ababyeyi ibikapu, aza kundeba biranezeza cyane. Twabashimye, Imana ibahe umugisha, ariko turi kubasaba ikintu turi kubasaba, turi ababyeyi dufite n'ingo, bazadufashe mbese ku buryo bajya batwibuka bakamenya n'ukuntu twabaho mu ngo zacu ku byerekeranye n'imibereho y'ibyo kurya. Ndi impunzi, ndi mu nkambi y'Igahe, nahunze mvuye Ikibarizo. Nanjye ubwanjye nzi ko bigomba kumbeshaho, ntabwo nabura ikintu naboshye igikapu. Ikintu nasaba kuko hari igihe ntabona imigozi, ariko noneho mukomeje kunayimfashisha bigomba kungirira akamaro. Sanabera Beatrice kandi impunzi mu nkambi y'Igahe, narahunze nturutse impati, nkaba ndi gushima Imana ngashima Fondation Rwassamanzi kubona yibuka ababyeyi twari turi mu mwijima w'icuraburindi, twagira nka association y'abagore Fondation Rwassamanzi. Ubwo rero byadufasha akadushakira imigozi tukagira aho tubarizwa,
ibikapu tuboshye bakanadushakira n'isoko, hari igihe nabyo twabiboha tukabura isoko. Furaha Mujawamaria Angélique, une enseignante, est déplacée, appelle la fondation à soutenir ces femmes, afin qu'après cette formation, que ces femmes puissent créer une association coopérative de la fondation Rwasamanzi, afin que ces connaissances acquises puissent porter des fruits. Iyo nitwa Furaha Mujawamaria Angélique, nkaba ndi impunzi yo mu nkambi yo ku Mungoti. Ubusanzwe nkaba naraturutse mu karere ka Kirumbo hamwe n'ikinyana. Twaje duhungira mu nkambi, na n'ubu turacyari mutima imyaka 15. Nkaba ndi kuyobora abadamu 40, ariko nkajya nyobora abadamu 20 ku munsi umwe, undi munsi nkaba ndi 20. Ubwo nkaba ndi kuyobora abo mu nkambi yo ku Mungoti nabo mu nkambi y'Igahe. Nkaba ndi kwifuza ko fondasiyo Rwasamanzi yakomeza kuduhereza inkunga bitewe n'ubwinguge twari dufite n'ihohoterwa twagiraga, ariko ubu ngubu tutangiye kwirwanga, turi gukora turi kuboha ibikapu, nkaba nizeye neza ko bizatugirira akamaro. Ariko fondasiyo Rwasamanzi nkaba nyisaba kugira ngo izadufashe ikomeze duhereze inkunga y'imigozi, kuko kwigurira imigozi ntitwabishobora. N'ubundi yatugirira impuhwe ikihangana ikadushakira ukuntu yatugitubonera isabune yo gukaraba, kuko kugera ahangaha no kongera gusubira mu makamba aho duturutse bisaba kugira ngo tube tutambuke mu nzira tubone dusa neza nk'abadamu bafite umwuga bakora. Ikindi nasaba fondasiyo Rwasamanzi kabangira ngo nk'igihe cyo turangije bino, kuko nto twakora umushinga umwe, yihanganye akatuzanira amamashini undi tukiga no kudoda, nabyo byadufasha gusumbaho. Fondasiyo Rwasamanzi nkabanyisaba kugira ngo n'abandi badamu basigaye mu nkambi, ntagariko twenyine gusa turimo, turi abadamu turi benshi mu makambi, n'ubundi atwongereye uyu mushinga akongezamwe abandi nabo bagafumenya umushinga nabo wadufasha. Nous pouvons dire que d'autres projets de ce genre sont prévus par la fondation Rwasamanzi, qui aujourd'hui appelle à l'aide des mécénats et des bienfaiteurs afin de secourir aux déplacés qui vivent à Massissi et dans les Rutshuru dans des conditions inhumaines, sans médicaments, ni nourriture et vêtements.